Ubwato bwa rutura bugezweho bwa RMC Titanic bwatangiye kubakwa kuri 31 z'ukwa gatatu mu mwaka wa 1909 muri Ireland na Wolf Shipyard ndetse na Belfast mu gihugu cya Ireland. Ese ubwato bwa Titanic bwagize amateka akomeye ku isi ni bwato ki? Amateka yabwo na yahe? Reka mubwire ko yari haho ubwenge TV. Nkwaye ikaze. Imirimo yo kubwubaka yasojwe mu mwaka wa 1912 ari nawo mwaka bwatangiriye mu rugendo rutazigera rwibagira mu mateka y'isi kubera ibyago bikomeye bwagiriye inzira. Bwari bwarakorewe kuba ubwato bwa mbere bunini bw'imyidagaduro ku isi, bwatwaye yasaga miliyoni 7.5 z'amadolari y'Amerika mu kubwubaka. Ubu bwato kandi bwari bufite umurambararo wa metero 269, uburebure bwa metero 53 ndetse n'ubutambike bwa metero 28, bukanapima toni 46,328. Igice cyo hasi cya Titanic cyari kirimo hagenewe imizigo, imashini zitwara ubwato ndetse n'izitanga umuriro mu bwato. Hejuru y'ubu bwato kandi niho hari ikiraro aho abantu binjirira, akazu k'ababutwara ndetse n'ubundi bwato bw'ubutabazi. Igice cyo hagati cy'ubu bwato hari ibice byagenewe abagenzi, icyiciro cya mbere cyangwa se first class, icya kabiri second class ndetse n'icya gatatu third class hagendewe ku mikoro. Ubu bwato bwari buri ku rwego rwo hejuru ku buryo icyiciro cya kabiri muri Titanic cyashoboraga kuba ari icya mbere mu yandi mato yari ariho icyo gihe. Titanic yari irimo abagenzi bagera ku 2240 kandi b'ingeri zose, kuva ku baherwe kugeza ku baciriritse aribo babarizwaga mu cyiciro cya gatatu. Iyi hoteli yari imeze nka hoteli kuko yari irimo ahagenewe gukorerwa siporo, gym, uburiro, isomero, ahagenewe kwiyogeshereza, bebas shop, akanya ko gukiniramo indi mikino ndetse na pisine. Ubwato bwatwaye utundi twato duto dusaga 20 twari tugenewe ubutabazi, gusa bwari bunafite ubushobozi bwo gutwara utwato tugera kuri 64. White Star Line yahisemo gutwara utwato duke kubera ko amategeko yavugaga ko icyo twari tumaze kwari kujyana abagenzi ku yandi mato y'ubutabazi mu gihe cy'ibyago. Bateganyaga ko bwari kujya bugenda bugaruka. Ubu bwato kandi benshi bavugaga ko budashobora kurohama kubera ko bwari bugizwe n'ibice 16 bidashobora gutambutsa amazi, watertight compartment, kandi ko byashobokaga ko mu gihe ibice 4 byashoboraga kuzura amazi, ubwato bwari kuguma hejuru y'amazi. Byagenze gute ngo ubwato bwafatwaga nk'ubudakorwaho uruhame mu kanya nk'ako guhumbya? Icyago cyo kurahama kwa Titanic cyagenze gute? Mu gitondo cyo ku ya 10 Mata 1912 nibwo abagenzi batangiye kwinjira muri ubu bwato mu mujyi wa Southampton mu gihugu cy'Ubwongereza. Abantu benshi bahururiye kureba uko ubwato buhaguruka. Isaa 6 zuzuye z'amanywa Titanic yatangira urugendo rwayo ku itegeko rya Captain Edward Smith. Bwagombaga kandi guhagarara i Cherbourg mu Bufaransa ndetse na Queenstown muri Ireland gufata abandi bagenzi, noneho bugatangira urugendo rugana mu mujyi wa New York banyuze mu nyanja ya Atlantika. Ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 4 1912 abashinzwe ubwato bari bakiriye ubutumwa baburira ibyerekeye ibibuye binini by'urubura iceberg, ariko Captain Smith yakomeje kugendera ku muvuduko usanzwe. Uko bwakomeje kwira niko amazi yakomeje gukonja cyane kandi nta rumuri rw'ukwezi. Rero byari bigoye ko batwaraga ubwato kugira ngo babone amabuye y'urubura byashoboraga guhura nayo. Saa 5:40 z'ijoro uwarebereraga ubwato Frederick Fleet yabonye ikibuye cy'urubura ari hejuru cyane. Yahise avuza inzogera anahamagara bari mu kucyambu cy'ubwato avuga cyane ko abonye ibuye ry'urubura imbere. Abashinzwe gutwara ubwato bahise bihutira kubukatisha babuhungisha icyo kibuye, ariko amazi yari yarenze inkombe birangira bagonzeho ubwato ndetse indiba y'ubwato icika mu twobo ndetse n'uduce dufata igisenge cy'indiba deke. Icyakora ako kanya abagenzi bari bari mu bwato ntago bumvise ko bwagonze ndetse baneyoboraga ubwato basa n'abiruhutsa, ariko burya nibwo ibyago byari bitangiye. Saa 5:50 z'ijoro Captain Smith n'urushinzwe imyubakire y'ubwato architect bajya kureba ko ubwato butaba bwagize ikibazo. Bahise bamenya ko mu gihe cyavuye ubwato buri butangire kurohama kubera ko ibice 6 muri bya bindi 16 byatangiye kuzura. Saa 6 zuzuye abakapiteni batangiye guhamagara ku maradiyo kugira ngo barebe ko ari ubwato babona hafi aho, ari nako batanze amabwiriza y'uko abagenzi batangira kwinjizwa muri twato duto tw'ubutabazi.
isaa 6:25 abagenzi batangiye kwinjizwa muri twa twato gusa kubw'ibyago hari utwato twabasha kwakira 1/2 cy'abagenzi bose bari muri Titanic. Gusa muri icyo gihe abagenzi bamwe na bamwe bari bataramenya ibiri kuba ndetse n'akavuyo bituma ubwato bwa mbere bw'ubutabazi butwara igice cy'ubushobozi bw'abantu bwagatwaye. Ofisiye wa mbere Madoke yatanze itegeko rivuga ko abagore n'abana aribo bagomba kubanza gushyirwa mu bwato bw'ubutabazi. Muri icyo gihe ubwato bwa RMS Carpathia bwakiriye ubutumwa bwa Titanic buhita butangira kwerekeza aho yari iri kugira ngo itabara abagenzi. Urumuri rwarashwe mu kirere mu gufasha andi mato kumenya aho ubwato bwarohamaga buri. Saa 7 z'ijoro mu gihe ibindi bice by'indiba by'ubwato byakomezaga kurengerwa n'igice cyose cy'imbere cy'ubwato cyahise kibera munsi y'amazi. Amazi yari yatangiye kwinjira mu bwato ku muvuduko mwinshi wikubye inshuro nyinshi. Ubwoba n'igishyika byatangiye kuba byose mu bagenzi. None kuri inshuro n'abagenzi bari bamenye neza ko bari hagati y'urupfu n'ubuzima. Bamwe muri bo batangiye kurwanira gukiza ubuzima binjira muri twato duto, n'abandi bo bari bemeje urwaje cyangwa se bagaha imyanya abagaragaza intege nke. Saa 8:05 ubwato bwa nyuma butabara bwari bujyanye abantu, nyamara ariko mu bwato hari hasigayemo abantu 1500. Mu gihe ubwato bwari butangiye gucurama, abaturage benshi baguye mu mazi akonje ku kigero kiri munsi ya 0. Ku isaha 8:17 kapiteni yavuze ko buri muntu atangira kwirwanaho. Muri icyo gihe igice cy'inyuma cyaracitse kiratandukana kimanukana munsi y'inyanja, hasigara icy'imbere nacyo ariko kimeze nabi. Nyuma y'icyo gihe nta uzi neza uko ibya kapiteni Simufi bye byarangiye, kuko inkuru zitandukanye zivuga urupfu rwe ukwinshi ariko ntago umurambo wigeze ugaragara. Muri iki gihe abantu benshi bararohamye n'abashoboye kuguma hejuru y'amazi bapfuye bazize ubukonje bukabije. Titanic yakomeje kurasa urumuri rutabaza. Isaa 9:00 za mu gitondo nibwo Carpathia yabonye urwo rumuri rutabaza rwa Titanic bahita baza gutabara. Ubwato bwa Carpathia bwageze ahabereye impanuka hagana saa 10 za mu gitondo. Ubwato kandi bwahise butwara abari barokotse. Abagenzi 705 nibo barokotse iki cyago, n'abarenga 1500 bahasiga ubuzima. Mu mpanuka ya Titanic umubare munini w'abarokotse n'abagore n'abana nk'uko twabyerekanye hejuru, nibo babanje guhabwa imyanya mu bwato bw'ubutabazi. Kugeza magingo aya nta muntu n'umwe warokotse Titanic ukiriho, kuko hashize imyaka 110 ibi bibaye. Biragoye ko haba hari uwaba yarageje iki gihe. Milvinadini niwe muntu wavuye ku isi bwa nyuma mu barokotse iyi mpanuka ya Titanic afite imyaka 97 mu mwaka w'2009. Akabe nawe wari umuntu muto mu barokotse, kuko impanuka iba yari uruhinja rw'amezi 2 gusa. Reka mbashimire cyane mbibutse ko iyi ari Haho Ubwenge TV.